Naho twavuganye turi bwaze guhura, nta naho ndi kubabona, ahubwo kanze ndebe niba baje. Rasta, we Rasta, uriya wa muswera man, kuriya ari wa muntu bajya bavanga ukuraho inyatsi man. Mbese dukureho man. Gaswe noneho n'imivumo dufite. Ubu noneho nta n'ikibaba nigeze mfata. Yesu we! Ntabwo icyo nagihusha man, we reka tumwegere twumve iza dushonesha nyine n'iki n'iki. Ducomoke, ducomoke wa. Tumwegere. Umeze ute se man? Umva man, buretse kumpamagara basi kamanse nkubwire, sibyo? Nshobora kuba mbonye abandi bantu ba nyuma ngiye gutuburira uyu munsi. Umva man, webe uko bukeye ndabona barimo baraza, bashobora kuba bagira ngo mbakorere gahunda man, webe uko bukeye. Yo G Salam. Salamu. Meze bite? Salamu. Meze bite? Umva mbanze mbabwire. Nuko mbasuhuje mbubashye, nta wundi muri covid ntabwo ibyo bintu bajya babikora. None se G, tuvuge ko bwaba ari ubwa mbere utanze chance? Kera abantu bajyaga bavuga ngo chance ziteka ikuzimu, ariko covid se zikuyeho zagiye mu ijuru. Tuza mbanze mbabwire. Umva se Izo mvugo za kirara ntabwo ugenzi ukeneye uri Umva man, nureba uyu muvugi turi kuvuga gutya, buri gihe ngiye mucaho. Iyo atari kurya ikibaba aba afite utwana tw'utwandasha. Kandi shanga soma no ku Kinaruma mubindi dutoya. wana. Anasoma no Wowe ku sinjya mubindi. gusanga unywa igitarago ejo hari ahantu. Umva mbanze mbabwire ibyo muri kuvuga umuntu ugeneye. Ndabahoye. Nese ubundi ubwo byo Ki, turakuzi we tuza wumve icyo Reka twashaka tukubwire, reka tukubwire, reka Zakire tukubwire. wewe. Cyane Reka cyane cyane tukubwire. ibyo ntabwo Reka ngenzi tukubwire nabikora uzana basa. icyatugenzaga, ubundi udukorere, ubundi Nta kibazo twitaye. mumbwire ibyo mushaka. Twebwe Batozi dufite ko wigize inyatsi. idage. Mufite inyatsi. Dufite inyatsi. Ari amafaranga turatunga akagenda, ari akazi turagatunga bakatwiruka. Twebwe byibura wenda nubwo unywa ikibaba n'umubindi Udashaka ukaba no ukomaho, kubyemera. ukaba udashaka no kubyemera, Twe dukureho basi izo twebwe karande. dukureho izo karande. Kandi ndabizi urabibasha. Ariko bigaragara ko muri kirara. Babiteka mu Pastor, kizi. ariko Hari aho wenda wabonye wenda babigereka ibirayi. Ariko mwumva Uzi ko nk'amagambo mpamwe muravuga. naho utaniye na boss Mwumva wanjye. nk'amagambo mpamwe muravuga imbere yanjye mwebwe. Pastor naguhoma, banza utuze, Pastor, we pastor, dukureho izo pastor, karande. basi dukorera umuti, basi twicomokere. Pastor wibuke yuko aha ngaha turi na babiri. Twe twaguhoma tukagupfunyika nawe. Abantu tugenda duhoma gutya. Ngaho nta kibazo ndi bwabibakorere. Aha. Nibyo dushaka nyine. Karande nizo mufite. Karande nizo dufite. Tuma batwirukana. Zituma babirukana. Wazidukuraho? Ndabibakorera rwose sha, ndabibakorera. Dore Ako ko ni hano afite agasuzuguro. afite n'ibintu Basi byinshi basi cyane basi bimena tujyane iwawe, udusengere, Turagura umubindi. izo karande zituvaho. Twe turagura umubindi. Umubindi. Kandi uri rasta turabizi reka. Ndabibakorera Natwe mwebwe. turamanika. Oya muza tugende, muza. Oya, Uzakira ariko. Hapana hapana. Ako jya uzakira. Uzi ko Oya. Sasa tunapiga wewe. No no. Ntabwo mbikunze Tugende pastor. nabi pastor. Umva mani, dore n'ahangaha nkora pe. Pastor rwose tubabarire udukureho na karande. Mwebwe kuko mugire rwose muze. yaratuzonze. Muze. Mwicare hariya mwana, mwicare hariya, dore ahangaha niho hari umwuka wanjye mbega muri make. Mwicare aho ngaho sha. Basenge. N'ahanyara. Ahantu nta Niko buri n'akabari. mwana uri bwabamanukire. Twicare wenda wakiza pe. Wadushituye n'ikibaba. Mwicare aho ngaho numva mufite imyuka mibi muri mwebwe. Nari bigaje no. Mwicare sha. Wenda wenda ushobora kuba ufite n'imyuka mibi muri mwebwe. Ango, Zadusengeye. kamanze n'amabwire. Ntabwo nabasengera kandi ndebe Bibiliya yanjye hariya hirya rukumva niho nayisize. Nze ariko kamanze mbabwire. Hari ibintu byinshi bibazitiye. Mugomba kubanza gukuramo kugira ngo umwuka w'Imana ubakoremo. Ubona uburyarya. Mwizi mwizi. Urongera kubura ku mutwe. Mushyira aha. Nese ibi bituzitiye he? Bana mushaka. Ubanza umbwire. Sanga umaze kabutara zimeze. Kuramo sha, kuramo. Niyo phone ndayikeneye. Pastor. Pastor, pastor rwose Reka fata. duheze Dusengere tubigukorere. ubanze dukureho umwaka. Ariko Gira vuba, gira vuba. gira vuba turebe ko twajya kubona. Kamanza numve niba zaba ko niko zinavuga. dushaka cyane. Kamanza numve niba zaba zinavuga. Zigira gute? Kuramo. Harimo n'ibinyuka mibi. Gira sha. Enda abana banjye bamaka. Zikuremo. Waruvuze ngo iki? Zana. Dore tapi wo kaciko. Inkweto yanjye yaramenze. Pastor, pastor, Ndagufasha. Kwakira inkweto pastor. Uretse. Karande. Karande. Apanda wewe. Kandi iyi nkweto ntiyanditwa ibyandi Nyamirambo. What the fuck? Ntabwo twayigiye twakoze. Ariko twe ntabwo tunabeshya, turashaka gukizwa. Pastor None wire. aha ngaha- Kureba nk'utizera. Umva mbabwire rero. Kagapira ba. Kamanze mibashyira hano hirya inyuma, urukumva? Ntabwo nabasengeramo aha ngaha, urukumva? Aha ngaha ibi bintu bihari. Gerageza. Ibintu bihari wenda. Shaka ukuntu twamugira akacu man. Uziko twaze kumwiba man. Ndaje nimwe nimugire ikibazo. Turaje. Sawa. Genda genda utuzane. Kudusengera. Niba turakamukuramo n'iki n'imigeri byose turambika hasi ingegera. Stop stop. Babarira basimbaze nkubwiye nagukoze iki? Uribuka nyiba cyagiye, uribuka nyiba cyagiye. Nta soni. Umva Ubu nibwo wasanga ubitari. Utandaburiza basika mbanze ubwere sibyo? Ndabona ufite n'ibirato bishaje, basika nko kimwe muri ibi ngibi basiceceka utuze kandi undaburiza. Uramereza izifunze nizo Wapi nizo izifunze? zihenze. Uramereza izifunze kuko nizo zihenze kuko wanywaye inkweto zifite amafaranga menshi. Urumva? Akira nta n'ibimwe mpfa kuguhereza ngo izaye kuceceka basi ntundaburize. Nta kibazo kabisa. Sawa, ngaho rero. Rero gusa.